Reka tubanze tubasuhuze kandi twizera neza cyane ko aho muri hose mumerewe neza, cyane cyane ko hari abari mu kiruhuko cya Noheli cyangwa se Christmas Day. Ubwo rero hakaba hari abakiri mu kiruhuko cyayo, hari n'abandi wenda bari bujye mu mirimo, birumvikana. Mwese mwese rero aho muri, tubifurije kugira ibihe byiza, cyane cyane all pioneers nibo tuba tubwira ko ni nayo mpamvu tuba tugarutse dushaka kongera kuganira ku makuru mashya mashya abagaragara cyangwa se biba bivugwa n'ubundi. Yes, rero tutabarambiye, ikintu tuje twongera gushimangira mu biganiro byacu bishize twavugaga ku byerekeranye na lockup zakozwe na wallet zimaze gutangwa ho pay, ariko icyo gihe kubera ko imibare yari yagiye ihindagurika, uyu munsi twifuje kuza tubazaniye accurate update, ni ukuvuga ngo amakuru yizewe ya yandi ushobora kuvuga ngo dore noneho ni amakuru rwose y'ibihamya afatika ndetse biri mu mibare ifatika. Ari na mpamvu tukubwira ngo ibi byose rero ni ibigenda birushaho gutuma umuntu wese wamenye P network agenda amenya ngo uyu mushinga uvuga bike ari kugakora cyane kandi silently. Ni ukuvuga ngo ibyinshi rero bigenda bikorwa, ariko nkatwe tugenda dukurikiranira amakuru hafi nyine tukavuga ngo natwe uko tuyabonye uko tumenya yasohotse tuyihutira kugenda tuyabatangariza cyangwa tuyabagezaho, kugira ngo ujye ubasha kumenya aho umushinga wamenye cyangwa se ukurikiranye amakuru ubugeze. Yes, tutagutindiye rero ahangaha tugarutse tukubwira ngo nk'uko twari twabivuze ubushize, pay zamayininzwe ubwazo, hashyizwe hanze miliyari 65 kuri kominote, ariko birumvikana izo miliyari 65 ntago zose nazo wenda umuntu yavuga ko ariko zizajya muri wallet, kuko hari n'izizabaningwa bitewe n'impamvu zimwe na zimwe. Hari nk'umunsi nk'umuntu wa mayininze pay ziwe wenda akaba atakiriho, icyo gihe urumva izo pay zizaba imfabusa, ni zimwe babaninga. Hari nk'umuntu uzaba yaramayininze abivemo abijugunye burundu ye kubikurikirana na busa, bizarinde bigera igihe biba birangira cyangwa se igihe cyagenwe gishira, izo pay nazo zihita ziva muri ya Toto Mining Supply, ubwo nabzo urumva muri za 65 billion nabwo zizaba ziriho zivamo. Ndetse hari n'amakonti wenda azagenda aba fake mu bundi buryo. Ibyo byose rero bigenda bitera kumenya ngo ese za pay wo zigeze hariya zizaba muri systeme zizaba ziri kuri available wallet zizaba ari zingahe, ese hazagira zingahe. Ibyo ngibyo ni nayo mpamvu nyine umuntu atabura kuvuga ngo umuntu wabonye KYC akaba yarabonye pay, nubwo bamwe tubona bazikiniraho ariko wagize amahirwe akomeye, ndetse wenda n'utarazibona suko nawe atayafite, ariko igihe cyose uzabona wabonye pay ukabona uzifite kuri wallet uzajya umenya yuko wagize amahirwe. Udakwiye rero no gukiniraho cyane, kuko kubigaragara nk'uko izi statistike ziri kubigaragaza cyangwa iyi mibare iri kubigaragaza, ni igisobanuro cyo kuvuga ngo agaciro ka pay kameze gute. Ubundi wenda twakunze kubigarukaho cyane ku bantu babaye mu zindi projet akenshi zo za cryptocurrency cyangwa se zagiraga n'ibyo bita ICO. Ubundi ICO ho ni ahantu nyine bagurira ama crypto, ukavuga ngo uguze crypto ikiri mu mbanziriza mushinga yawo, aho baba bakwereka ibyo izakora n'agaciro izagira, noneho ukinvestingamo uvuga ngo urayigura ariko nigira agaciro kanaka niba launched uzunguka. Ibyo rero niko ama crypto menshi yakora, ku buryo hari ahantu usanga muri iyo period byonyine ya ICO abantu bashoramo n'amamiliyoni. Natwe hari aho twagiye tuyashora bwa mbere tukiza muri ibi bintu tutarabimenya neza, ugasanga nyine ushoye amafaranga menshi cyane kubera ko umushinga wabaga ubona ko ari umushinga ufatika uzagera kure ufite ibyo uri kwizeza abantu, ariko finally
hakabije bifeyiringa nyine ntibikunde kuberako na rimwe na rimwe ama proje ameze nkayo ngayo akenshi aba yamaze gukuramwa amafaranga muri cyagiye kitwa ICO ari nayo mpamvu aba banyamerika bo bakoze impinduka kandi itandukaniro rikomeye cyane bo bakadushoraho igihe cyabo gusa bakadushoraho na systeme idufasha ku mininga then ukazabona profit biturutse ku musaruro w'ibyo wakoze ku giti cyawe urumva ko bitandukanye cyane rero ni niyo mpamvu nta muntu mujya mubona uvuga ngo yashoye muri pay ngo ashore ibihumbi magana ngahe cyangwa ashora miliyoni zingahe ariho agura pay cyangwa se agura makoyini nkuko nguko tubisobanuye nyine byanze bikunze muri pay ho uri wese uzifite uyu munsi yaziboneye for free kuko yamayininze gusa agenda abona pay. Icyo rero ni itandukaniro cyane rikomeye n'ibindi nk'ibyo ngibyo tuba tubabwiye. Yes, rero ari nayo mpamvu ubusanga kuba pay uyu munsi nubwo bimeze gutyo nabo barakoze uburyo bwa management yabo bukomeye ni igisobanuro gikomeye. Tutabatinde rero reka tubereke uko imibare ihagaze uyu munsi uko biriho bivugwa. Icyambere baragaragaza ko pay zakorewe icyo bita migrated ni ukuvuga ngo urabona iyo wakoze KYC kwanza duhere hejuru ni ukuvuga ngo iyo ufite pay wa mininze twarabisobanuye cyane dusobanura ko ubundi pay umuntu afite hahandi ufungura telefone yawe ukahita ubona total balance ya pay ufite hari igihe usanga ufite nka pay 1000, pay 500, pay 2000 se nukuvuga ngo ufite nka pay 2000 hari igihe nukuvuga ngo ujya ku cyo bita transferable balance kuri transferable balance muri pay 2000 hari igihe usanga wemeremo nka pay nka 300 gusa cyangwa ugasanga wemeremo nka pay 1000 bitewe n'iki bitewe na zazindi ufite hejuru aho zavuye kuko ushobora kuba ufite ibyo 2000 harimo izo zaturutse kuba kuri timu y'abantu winjije harimo izaturutse ku cyo bita saku security nabyo twagiye tubivugaho kera twanabyigishije uburyo uwakoraga saku security yawe ikaguha kwaninga izindi pay ziturutse hirya no hino mu nshuti cyangwa kuri network y'abantu bafite nimero yawe nawe ufitiye nimero kandi noneho bose bari muri pay ibyo nabyo twarabisobanuye icyo gihe hanyuma izindi ubumubasha kwinjiza cyangwa wabonaga ni pay ziturutse n'ubundi kuri twabivuze kuri referral team kuri upline wawe no kuri cyber security aho niho kenshi ubuvuga ko za pay zaje zirenze izo w'imayininge ziba zaturutse none hakiyongeramo sasa n'izo w'imayininge rero akenshi rero usanga muri izo zitwa transferable balance ni za zindi n'ubundi za wowe w'imayininge hatarajyamo izo zose twahe tuvuze ni ukuvuga ngo total mining yawe bwite imwe waviriye amaraso warariye amajoro nizo bita transferable balance noneho hari igihe usanga ufitemo nka 300 nko mu 2000 cyangwa se zikaba zaba ziri hejuru bitewe n'uko wenda wowe nta bantu benshi winjije ari kumaze igihe kirekire umining ibyo byose rero bigenda bijyana gutyo noneho ni ukuvuga ngo iyo wakoze KYC rero iyo wakoze KYC muzi ko hari ama step menshi agenda asabwa kugira ngo ube KYC yawe imeze neza icya mbere murabizi ko uba ugomba kuba warakoze icyo bita wallet confirm. Wallet confirm rero ni ya magambo 28 ahuzwa na konti yawe akaba ari nayo claiming pay kugira ngo zizitwe ko zigeze kuri wallet. Ariko nanone mbere yuko iyo habaho icyo bita migration ni ukuvuga ngo wallet confirm yawe igomba kuba imachinga neza na migration ugiye gukora aho ngaho iyo bita matchinga ni ukuvuga ngo izo pay ntabwo ushobora kuzibona ziba dismissal cyangwa se niyo waba warahinduye amagambo nyuma ukongera ugashaka gukoresha ndatari yo yabaye migrated nabwo biba ikibazo icyo gihe rero bisaba ngo ube umaking sure neza ko amagambo wakoresheje mu cyo bita wallet confirm agendana nayo wakoresheje muri migrated pay. Yes, ubu ngubu rero
barakubwira ngo iyo izo iyo step wayigezeho yo kuba gukora migration nukuvuga ngo ni wa muntu nubundi wabaye eligible for KYC yakoze KYC arangije yuzuza ibisabwa neza noneho wenda na KYC ye iba approved nyuma yo kuba approved ara applying na migration none ya migration ikagenda ikagera he ikagera kuri wallet yiwe aho bita kuri available balance yes niho rera hanga bagaragaza iki aha bahita bakugaragariza toto mining ya pai ariko noneho zabaye hehe zagiye kuri migration ukwango niho batweretse yuko abakoze KYC birumvikana na abantu bakoze KYC bafite pai ndetse izo pai zabo zikajya muri migration baratwereka toto supply y'iyo migration imaze kugerwaho uyu munsi nokubunga aha rero niho bahita batubwira ko izimaze kugerwaho batwereka ko ni miliyari imwe na miliyoni 440 n'ibihumbi 940,096 izo nizo pai muri rusange zimaze gusohoka muri iki gikorwa mujya mubona dukora cya buri munsi kitwa ku mining ukwango abantu bose bamaze gukora KYC pai zabo zikajya kuri wallet zimaze kuba zikajya muri migration nako zimaze kuba miliyari imwe na miliyoni 440,096 na 4,496 noneho bakahita bafata za ya miliyari imwe na miliyoni 400 bagakuramwo miliyari imwe na miliyoni 128 n'ibihumbi 931 611 kugira ngo izo ngizo muri za zindi nyine bari basohoye bemeye bakahita bongera bagakuramo iyo miliyari imwe na miliyoni 128 bakazibika bakavuga ngo izi nazo zizakoreshwa mu bihe bitandukanye aida ni umwaka umwe ni imyaka itatu aho niho kesha abantu bagaragara barokinze bivuze ngo iki ni ikintu kiba kirimo ubuhanga bwateguwe kuvuga ngo pai zabonetse hanze zose ntago bemeye ko zijya hanze ngo zigendere icyarimwe kugira ngo zitanagushe isoko aya nabwo twigeze gukora ubusesenguzi mu minsi ishize buvuga ngo birashoboka ko ayo nabantu bazageza no muri 2028 bagikora KYC nta wamenya ibyo byo wenda ntitwabihamya ariko birashoboka ugeranyije n'ubu buryo ni strategy baba barakoze yo kugira ngo pai zijya hanze zibe nkeya kuruta iziri mu bubiko noneho rero tusoza bakatwereka hangaha pai noneho nyirizina ziteguye kuba zikoreshwa mu kazi kose kisoko rya buri munsi igihe bizaba biriho bifunguka aha rero ho batweretse ko ari miliyoni 2 za pai n'ibihumbi 15,639 izi zikaba arizo ziri kuri ku mawallet ku isi hose nukubango wenda uko amakewayisa azagenda akora ibaze muri ya miliyari muri za miliyari 65 twavugaga wibaze igihe hazuzurira miliyari imwe byibuze hakiriho uyu munsi miliyoni 2 so bivuga ngo uyu mushinga ni mwiza ariko ni umushinga urimo ubwenge ubuhanga gutegereza kwihangana no kwizera ibyo bintu byose ukaba ubikombatanyije ubifite kandi udashidikanya kuko uyu mushinga ibyiza byo wubaka ni byinshi kandi ibyo ugenda ugeraho ni byinshi tukubwira gusa ngo igikuru nuko usability ariyo iri guhabwa intebe igahabwa ijambo kuri uyu mushinga tubibutsa ko kandi mwabonye ko mu minsi yashize batwerekaga ko hari hackathon ya kabiri kandi hackathon ya kabiri yo ikaba yari headinze mu gutora imishinga kwangu iyo mishinga nayo ni indi yongera agaciro ka pay aho pay zizakoreshwa ama service ibintu bitandukanye ibyo byose rero muzi ko ari byo byahawe inda ya bukuru kugira ngo uyu mushinga uzakomeze kugira agaciro kandi ukomeze kugira izina rikomeye dukubwira ngo uyu mwaka wenda tugiye kwinjiramo hari izindi KYC bazaduha nyinshi turabyiteguye wenda ku buryo mu zindi mpera z'uyu mwaka twazavuga ngo ntihabuze nk'abantu wenda ntihabuze wenda available balance ya pay nka miliyoni 20 nta wamenya
reka byose tubihanga amaso. Tukubwira rero ngo utarakora na subscribe wayikora kuri OTC-GROUP TV, aho urushaho kubona amakuru atandukanye kandi yizewe, amakuru tugenda tukagucukumburira cyangwa se tugashakisha tukayazana. Kandi nawe shuti ya kadasohoka wakoze subscribe kuri OTC-GROUP TV, tukomeza tugushimira cyane ku biganiro ubukurikirana. Kandi tugira groupe WhatsApp nayo ushobora kubamo ukajya ukurikiranamo amakuru.